chinza ya mafia nge muminga zuyu muso zindariri mashimu wa chinze nunamu ya masoya nge ndeba mukiba ya hoya mfanye suku wabesha kureni otuva Yesu nashimwe nshuti y'umusaraba mwene data reka dukomeze tuganira inkuru zo arusi utugeze mu bice bine umurongo waho wa 13 aho tugiye kubona ko Rusi yaje gukorana ubukwe Bowazi ngacyura Rusi abo umugore we aryamana na Uwiteka muha gusama inda abyara umuhungu abagore bagwira na bome bati Uwiteka himbazwe utakuretse udafite umucunguzi icyaduha akaba ikirangirire mu Bisirayeli bibutse yuko itororo ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ni kuvuga ko Rusi yavuye muri Naomi ibikwiye kubimenya nubwo itorero ryagize ibibazo nubwo Isiraheli yagize ibibazo ikivanga n'abanyamahanga igasigara ari akabarore ariko muri Isiraheli niho kageza gaturuka niko Yesu yabwiye umusamariya akazi yaramubwiye ngo akiza kava mu Bayuda kandi Pawulo n'icyabaroma arabwiye ati ntimuzirate ngo mwirarire ati niba Imana itabariye amashami yakavukire mwe ntizababarira muringurukira mu yandi magambo rero Naomi havuyemo Rusi Isiraheli rero niyo mpamvu dutungwa n'ibyanditswe byera dutungwa n'amagambo yo mu Isiraheli mbonero kubwira abavuga ko tudakwiye kumva ijambo ry'Imana ry'umusaruro rya kera ijambo ry'Imana buriya rihora ririzima ngese n'ijuru bizashira hake ijambo ry'Imana rizahora kwiteka Eva muchiba ya oyamvanye sukubabesha kure ni otufa Auteri ndirimbo ni wikirizwe sukubabesha kure ni otufa Kure inkuru z'umucunguzi sukubabesha kure ni otufa Kure cyane y'umusaraba sukubabesha kure ni otufa Wa mwana we yaje kwitwa wa mwana Bowazi bamwise Obedi Obedi ari we se wa Yesayi na Yesayi akaba se wa Dawidi mwibuke rero ko uyu mubyeyi Rusi kubera kwizera aremye amateka abyaye Obedi Obedi nawe yari se wa Yesayi Yesayi akaba nde se wa Dawidi urumva rero azavamo Dawidi umwami Imana yavuze yishimira ubwo rero muzasanga muri izi nkuru ari naho Yesu yavutse muri uwo muryango w'Abayuda muryango wa Yuda reka rero dusoreze hano iyi nkuru ya Rusi ariko mwibutsa yuko abanyamahanga bizeye Kristo bazaba abaragwa b'ijuru kubatura abanyamahanga tutari ubwoko tutagira n'Imana dufite imiziro maze kwakira Yesu twahawe andi mahirwe ni mpamvu njya numva abantu bose bakwiye kumenya aya makuru ko ni amakuru yizewe kabera bazataha ubu rero abakristo ntibajya bamenya ko tuzataha abo bumva bazapfa gusa ariko ntibanatekereza ko ku manywa izuba ryaka abantu bazagenda abantu babareba bakababura nabyo biri mu bintu biri imbere yacu mu bintu biri imbere yacu ntabwo abantu bazapfa bose ntibazasinzira bose ko bakabaye harimo azasanga bagihari bakiri maso ariko urumva rero tukwiye kugira ubukristo bukaze nta bintu byo koroshya by'ubukristo nakubyoroshya kubera ko na Yesu ducungura ntabwo yabyoroheje ikibuze cyose Yesu byamusabye ngo atishyure itorero ribirye yarakishyuye kuva yarishyuye rero ikibuze cyose ni ukuvuga ko nawe nta bisobanuro bindi ufite uretse gusa kwezwa no kuba maso kugira ngo uzasangwe nta kizinga cyangwa umunkanyari reka rero nkubwire ngo inkuru za Rusi zirangiriye aho ni inkuru nyinshi ariko nkwibutsa yuko abanyakwizera bazaragwa indisi bazaragwa isishya Rusi ahawe igihugu kubera kwizera Rusi abaye umugore udasanzwe w'amateka yari umunyamahanga kazi kandi ntuza kuvuga ngo hari icyo umuvuga kuri Rusi kuko Rusi ni ukwizera kumugejeje mu banyamahanga kandi ubona ko Rusi yera imbuto ubona ko Rusi ashatse ibwami kwa Bowazi wa mukire bitangira ari uguhumba bikarangira ubaye nyir'umurima ubu muri make turi mu isi turya bikeya tukabona bikeya
kandi byose ari bya Kristo tugahumba kutujyana mu gikondorero ka mu buzima bumeze kwa kundi ubuzi ariko bizarangira tubaye abami tuzaba abami n'abatambyi tuzakomera isi tugendamo tubabaye tuvuze byose tuzimana na Kristo ibi yacu Rusi yatangiye ahumba rero acunagurwa n'abagaragu bari mu murima ahumba hagati y'imiganda ariko ubwitonzi bwe no kumvira urabona ko byamuviriyemo guhinduka umugore w'umutima kugeza ubwo ashakana n'umukire na Bowazi Bowazi bivuga Kristo ku itorero rizabana na Kristo nk'umukwe n'umugeni kandi hazabaho igihe gikomeye abera bazutse isi zatangara ubu rero isi igira ngo turabeshya ariko ibyo tuvuga ni ukuri abera bazazuka kandi abazaba bakiri bahindurwe Kristo azaza kwimira isi abo umwami wayo twifurije kuzaba mu bukwe bwa Kristo Imana ikumugisha ukuri nagiriwe neza nari nkwiyubusa mpabwa byose kubabeshya kure niho tuva nikure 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 kubabeshya kure niho tuva nisayo kainda gasase kubabeshya Twagiriwe neza kubabeshya kure niho tuva uzagere ku musozi w'iwaciyo kubabeshya kure niho tuva nikure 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 kubabeshya kure niho tuva twahamagawe ngo duhabwe ikamba mu kimbo kivu amavuta y'ibyishimo mu kimbo cy'ubwirabure twa ubuzima bw'iki gihe bwanyuma imva sukubabeshya kure niho tuva twahamagawe ngo duhabwe ikamba Uchimbo chivu amavuta y'ibyishimo uchimbo chugirabure twa ubuzima bw'iki gihe nuganyuma imva sukubabeshya